Ako kantu urengeje ko kunseka noneho ko. Ko mabuja ubu ari wowe mu buzima, ukabona umuntu araje ugahoberana n'undi, bagafatana bakagumana, nawe uri kureba uri aho ngaho, ubwo byagushimisha koko? Za muntu mbara winyica utegeka ari wa musore wa Jane ejo wakubabaje. Ako kantu urengeje ko kunseka noneho ko. Zamubaye iki? Ahari nyine n'ubundi baravuga ngo nyir'umuruho arawugendanaga, nanjye ubwanjye gundiho nyine, uko byagenda kose n'ubundi ikintu cyose ntabwo ndi gushaka mu isi, n'ubundi ntabwo birangiraga kitagenze neza kabisa. Oya, nta mpamvu. Reba nibwo tukiba mu bukwe, twakoresheje amafaranga menshi, ayo twagahembye umukozi pe azakora ibindi, nta mpamvu. Mba nanga ko unsazana nyine hakiri kare. Oya, ntabwo ahita azaza. Oh, Zamu. Nadi umeze Neza. Umeze neza. Akira. Wow. Thank you.